Komeje kubana nawe mu kiganiro Ramutse Rwanda. Twakomeje kukubwira cyangwa se kugaruka ku itariki y'ejo, tariki abantu bari bateguye ko hari gahunda zimwe zizasubira ko zakoraga, harimo ingendo zihuza intara n'umujyi wa Kigali ndetse no gutwara abantu kuri moto. Gusa kubera ubwandu bwagaragaye mu karere ka Rusizi, byabaye ngombwa ko izi ngendo zihita zihagarikwa kugira ngo ubwandu budakwirakwira bukaba bwagera mu gihugu cyose. Bamwe mu bantu bari biteguye igihe kirekire ni abatwara abagenzi kuri moto, abamotari bari biteguye kongera gusubira mu muhanda. Ese nyuma yo kumva iyi nkuru babyitwayemo gute? Wenda yuko tuganira, reka tubane duha ikaze Ngarambe Daniel, akaba ari perezida w'impuzamashyirahamwe y'abamotari mu Rwanda. Tumuha ikaze. Murakoze cyane. Mbere yuko tuganira, reka tubane twumve mbere yuko iriya tariki igera uko bamwe mu bamotari babiteguraga. Ku itariki ya mbere bakaba ariho baduha uburenganzira bwo gusubira mu kazi, ariko nyine hari ingamba nyinshi zagiye zifatwa, nizo kugira ngo dukomeze kwirinda kino cyorezo kandi turinda n'abanyarwanda muri rusange. Ntabwo dushaka ikintu cyadusubiza inyuma nk'abanyarwanda. Nta makosa nzagwamo, nzajya nirinda nk'uko nirinze n'ubundi, nzajya nubahiriza amabwiriza inzego za leta zinsaba. Icyo nzakora nzajya nambara agapfukamunwa nk'uko byagenwe, umugenzi ntwaye nawe mubwirize akambare, kandi gushaka na alcohol nzajyamo akabanza agakaraba mbere yo kumutwara. Ntabwo nzibanda ku mafaranga kurusha uko nabungabunga ubuzima bwanjye. Inzira ntibwira umugenzi, niko gusa ikigaragara bari biteguye mu byo batubwiraga. Ariko se abantu benshi bagize bibajije kwa motari bagiye kwitwara, nubwo nyuma twaje kubona uko bitwaye, nubwo tutabizi neza byose. Ariko se iriya nkuru ikimara kumenyekana, iriya tangazo ryavuye kwa Minisitiri w'Intebe, byagenze bite mu bamotari? Murakoze cyane. Ndagira ngo iki cyorezo COVID-19 cyamara kugera ku isi cyangwa se mu Rwanda, mu by'ukuri kigahagarika indege, kigahagarika ibintu byose. Abanyarwanda cyangwa se abamotari twe dukora umwuga wo gutwara abantu kuri moto, twamaze kwakira byinshi dukurikije uburyo abantu bari gupfa hirya no hino. Ntabwo rero tugishyira amafaranga imbere cyane, ahubwo icyo dushyira imbere ni ubuzima. Kuko hari ibintu bikomeye byinshi byagiye bihagarara kubera iki cyorezo birenze na moto. Ibyo bituma rero ikije cyose gishya tucyakira. Ndagira ngo igihugu cyacu kuba cyari cyadutekerejeho, bakatubwira kuri tariki ya mbere kwa gatandatu ko tuzakora, tukamara iminsi mu myiteguro, bikagera ku masaha y'ijoro, ari hafi mu masaha 6 z'ijoro, bakatubwira yuko ingendo zari bufungura intara, abamotari duhagaze. Nka leta itureberera ikunda abanyarwanda cyangwa se abaturage bayo, twahise tubona ko hari ikibazo. Tuza no gukurikira amakuru yuko Rusizi hari abanduye. Mu by'ukuri rero tubona ko kuba intara zari gufungurwa na bwa bwandu bwari kuza bukadushaho kudukwiragiramo, kandi twari tumaze igihe kinini turi muri gahunda yo guma mu rugo twirinda, ugasanga ku munota wa nyuma turanduye. Ariko kuko tuzi ingamba za leta ifata, turavuga reka dutegereze, cyane yuko banaduha itangazo batubwiraga ko bitazatinda. Abamotari twarabihanganishije. N'ejo twagumye gukurikirana ijambo ry'umukuru w'igihugu yavuze, mu by'ukuri ryaraduhumurije. Yaratubwiye ngo nimwihangane, mu bimufunze umwuka gato, duhita twumva yuko mu by'ukuri baturebera kandi batuzi ko bazadufasha ku buryo n'ibyerekera uruhande rumwe tuzakora akazi. Ariko ejo twabazaga ikibazo abantu bo hirya no hino, twagize amahirwe yo guhita tuganira muri kiriya gitondo. Ikibazo cya mbere nyabwo twabazaga hano, twifashishije na bagenzi bacu bari hirya no hino mu ntara, twarababaza amakuru mwayamenye mute? Ese abamotari bo aya makuru bayamenye gute? Kuko ku ikubitiro ni itangazo ryaciye ku rubuga rwa Twitter rwa Primature, ariko abantu bagenda basakaza aya makuru bitewe n'uburyo bafite. Abamotari aya makuru yarabagezeho? Abamotari guhera saa 6:20 amakuru yari amaze kubageraho, kuko uyu mwuga wacu twarawubatse mu buryo bw'ikoranabuhanga. Nukuvuga ngo tukimara kubona ari atangazo, icyo nahise nkora nuko nahise ngezeho message ku bamotari bose mu gihugu. Baraye bayifite, bararababizi ko bataza kujya mu muhanda,
wenda n'utarayibonye nawe bari bake babiri bahise bagera mu muhanda babona bagenzi babo ntabahari, abayobozi babo barababaza hirya no hino ndetse n'inzego z'umutekano zari mu muhanda, byatumye mu by'ukuri nta moto zitwara abantu nk'uko bari babyiteguye, kubera ikoranabuhanga twakoresheje tukabagezaho message bakarara bayifite. Bazi hari abo naganiriye nabo cyangwa se n'abandi bitandukanye bitewe n'abo njya nkoresha, bamwe bakavuga bati twari twaraye tugujije amafaranga kugira ngo wenda tubone essence bitewe n'imyiteguro barimo, ugasanga hari imyiteguro runaka bagiyemo cyangwa se bakoze kugira ngo bitegure iki gikorwa, nyuma y'uko impinduka zibaye imyumvire cyangwa se kubyakira byari byoroshye? Ntabwo byari byoroshye, nagira ngo umunsi w'ejo twiriwe nyine dusobanura tubabwira kuko hari abari baguje essence kumena amavuta, bamwe twanabasabiye ubwishingizi bwa assurance bamwe zari zashize aha mu mujyi wa Kigali, bavuga ati ese ubwishingizi turabwishyura ute, turongera tujye kubuhagarikisha. Ibibazo urumva byari byinshi, ariko bakongera bakagaruka ko bafite umubiri kandi bagomba kwirinda, aricyo cya mbere. Ibyo rero bakumva ko bagomba kubyihanganira, ubu ngubu barategereje, kandi bagomba no kwihangana babyumve kuko mu by'ukuri cya mbere n'ubuzima. Iyo tureba iki cyorezo uburyo gihitana abantu, uburyo nta muti gifite, umuti ari ukwirinda, umuti ari ugukaraba, umuti ari ukubahiriza amabwiriza yashyizweho na Minisante. Ibyo nicyo dushyira imbere kurenza uko twajya mu kazi. Hari wenda bundi bufasha bw'umwihariko mubaha bitewe wenda nkamwe mu bakuriye cyangwa se wenda muba mubazi aho bari mu makoperative by'umwihariko iyi minsi tugisunika? Ndagira ngo ubufasha mwari amezi ya mbere bwari bafite mu makoperative barabuhawe, ariko ubu ntibyoroshye kubona ubundi bufasha bwo kubaha kuko ari amakoperative n'amaze iminsi adakora. Ubu rero mu by'ukuri baraho barategereje, nta bundi bufasha bari babona, babayeho nyine mu kuba bihanganye no kuba bategereje. Twagiye tubona abamotari muri kino gihe bagiye wenda bakomeza gukora, batwara ibintu bashyiriye abantu, bafasha abantu guhaha cyangwa se bafasha kubagezaho ibyo batumye mu bikorwa byari byemewe. Ese bariya bo babaye benshi ku buryo wenda tuvuga tuti n'ubwo abamotari batwara abagenzi bahagaze, ariko byibuze hari bakeya bakomeje gukorera udufaranga duke? Hari amakuru mu bafiteho bariya bakomeje gukora? Aya makuru turafite, urebye dufite ibihumbi 26 bisaga hano mu mujyi wa Kigali. Urebye rero n'abakora turimo ntabwo bageze kuri 500 hano mu mujyi. Urebye abatwara tuzigo, abakorera zira kampani zigenda zitanga serivisi, mu by'ukuri ni bakeya. Abenshi moto zaziri mu rugo, niyo mpamvu banavuga ati ubu twari twaguje ngo tumena amavuta, nuko zari zimaze iminsi zitaka. Zari zatangiye kwaka barimo bitegura, bafata za mubazi, bafata mwambaro mushya, tureba uburyo bagomba gukora ni bande, tureba ibyangombwa byabo, tunashimira yuko inzego zitandukanye za leta zagiye zibafasha, aho rura yari yabashyiriyeho ko abatari bishyura autorisation bazatangira kwibazwa mu mezi 2. Ubwo ni ubufasha. Aho hari hamaze gusohoka itangazo kubera mubazi zari zirimo ziri gutinda, basizeho ko bongereho ukwezi ko kugumya bazambara kugira ngo bazajye mu muhanda. Urumva ibyishimo byari byinshi, kuryama wabyutse uzi kujya ku kazi, mundi mwanya ukabyakira ku yindi message kubwira ko udakora. Urumva kubyakira byasabye ko tubanza kugenda tuganira nabo, bagenda babyumva. Mu by'ukuri kugeza ubu numva nta kibazo kidasanzwe. Ariko se Dani, twakomeje kugenda tubabwira, turabizi ko muri iki gihe uretse nk'iriya shusho tubona wenda mwari mwabahurije hamwe kugira ngo bigishwe banahabwe banapimwe wenda cyangwa se banahabwe na mubazi, guhuriza abamotari hamwe ubu ngubu biragoye. Nta nibiraba wenda nyuma yuko impinduka zibaye, mubabwira gute? Kuri kutubwira ngo mubaha ubutumwa mugira gute, mubabwira gute? Ndagira ngo nababwiye dufite message, dufite database y'abamotari bose mu gihugu. Dutegura message tukayishyiraho, tukababwira ngo kubera impamvu izi nizi habonetse impinduka, kubera ko dukeneye ibi ngibi, turifuza ko byakorwa gutya. Wenda bo kudusubiza badusubiza baduhamagara, ati tubonye message ariko mfite imbogamizi. Ntibaduhamagara bose, ariko ufite ikibazo aragitanga akakivuga agasubizwa, kubera ko uko amakoperative yubatse neza.
wenda ntibampamagaranye nka perezida wa federasiyo mu gihugu gusa, ariko bafite abayobozi b'amakoperative yabo. Koperative ifite komite y'abantu 8 iyo twayibwiye ubutumwa, abo bose barahamagarana bakababwira ku buryo abamotari babasobanurira. Ngira ngo na n'uyu no mu cyo tujya no gukora hirya hino mu turere, bari basizeho uburyo bagenda basura abamotari aho bagiye bari mu myiteguro, bicaye mu buryo bwo kuri metero, kuko uyu mwuga wacu w'abamotari ntabwo ari ugupfa kuvuga gusa ngo mugende mujye mu muhanda, hariho no kuganira nabo. Ibyo byose byari byagiye bikorwa hirya no hino nk'i Kigali, tugaprofita aho bari gufata mubazi, aho bari gufata umwambaro, aho bagiye kwipimisha, tukabaha ubutumwa, tukababwira ngo dore uko bikwiye gukorwa nuko, tukumva n'ibibazo byabo. Rero twabikoraga mu buryo by'ukuri abamotari bari bamaze kwitegura kuba bagomba kubyubahiriza nk'uko babivuga, kubera ko bari bamaze kubisobanurirwa mu buryo butandukanye. Ikindi nabyo bumva n'itangazamakuru, uko itangazamakuru ribivuga babisobanura, abayobozi batandukanye, ari minisitiri w'ubuzima, minisitiri w'ubutegetsi, polisi, uko babisobanura rura byose turakurikirana, kubera ko abamotari bajya ku mbuga nkoranyambaga, bafite ikoranabuhanga, nta na kimwe rero batazi, barakurikirana cyane. Gira ngo abantu ejo nahoze mbona ku nkoranyambaga bavuga bati ariko abamotari mwabisa abantu batamenya amakuru kandi babarusha amakuru n'abantu banazi no kuyatanga mu buryo bwihuse. Ukomoje ku kintu cy'uko rurari yabemereye kongera amezi 2 wenda ku muntu udafite autorisation ndetse n'ukwezi kumwe gufata mubazi, bigaragara ko imyiteguro ya nyayo yo kugira ngo umuntu ajye mu muhanda yujuje ibyangombwa yari itaragera. Ese ubundi ni biki byaburaga mbere y'iriya tariki cyangwa se kuri iriya tariki y'ejo? Ni ibiki byaburaga ku motari mwavuga muti hano twari twiteguye? Ndagira ngo kubera ko dushaka gukoresha ikoranabuhanga, twishyura mu buryo bwa cashless, ariko umuntu akanishyura mubazi yamweretse amafaranga yakonsomye, uko mbere bumvikanaga, ugasanga umotari baramuhenze nawe cyangwa ahenze umugenzi, ugasanga hagati aho uburyo batandukanye ntibishimye. Kandi noneho no gukoresha mu buryo bwa cashless byaduhaga yuko tutakwirakwiza iki cyorezo, dukoresha amafaranga imwe mu ntoki, guhererekanya amafaranga mu ntoki. Ibi byose rero kugira ngo mubaza abantu bazambara abamotari mu by'ukuri ni benshi, kandi kampani zizambika ntago bari bafite ubushobozi bwo kuba bahita baha serivisi 20,000 ngaho mwanya. Mubazi birasaba kuyimuhugura, birasaba kumwereka uburyo ikora, birasaba kwinjiza muri systemi. Urumva ko ntabwo byari byoroshye kugira ngo duhite tubikora bikundi, kuko twatangiye icyo gikorwa tukimara kumvira iryo tangazo, uko mbere twari turi kubasha guhura ku buryo icyo gikorwa cyajya gukorwa. Rero itariki igera, ba bamotari nabwo utababwira ngo ntujye mu muhanda kubera ko utari wayibona, kandi ari abantu benshi. Biraba ngombwa rero ko rura ikigo ngenzuramikorere gifata icyemezo, baravuga ngo tubongereho ukwezi abazifite zikore, abatari banazibona ariko ntibabizire ko batari kuzikoresha, bakomeze bazake, bagumye bazake. Ndagira ngo nanubo birimo birakorwa, ntabwo bahagaze, barimo barazaka. Dushobora no kugira umugisha igihe bazatwemerera gusubira mu muhanda, tukaba twamaze kuzibona, tutaba twazibonye n'ubundi ubwo bigakomeza ku cyemezo bari bafashe. Ariko n'izo mbogamizi zari zihari, gusa ibindi byo byari byatunganye. Itangazo rero rirasohotse, bararimenye, ariko no ku mugoroba umukuru w'igihugu nawe asasita, umukuru w'igihugu hari icyo yakomojeho gifite aho gihuriye n'ibyari byabaye. Ubu ngubu umwuka mu bamotari ni uwuhe? Mu by'ukuri bakimara kumva ko ari jambo yakomojeho, batangiye kugira icyizere. Batangiye kugira icyizere, baravuga ati twamenye amakuru ko ari Rusizi biri guturuka, kuba ari Rusizi ari intara imwe, tuzi yuko u Rwanda rwasizemo imbaraga, baragikumira. Ari aha mu mujyi wa Kigali bigoye, hari abantu benshi, kuba ari mu ntara ari umujyi umwe wa Rusizi, twizeye imbaraga z'u Rwanda yuko tuza gukora, kuko hari ntabwo biza kunanirana. Mu by'ukuri barimo barabivugaho byinshi, bashingiye no ko ari jambo, banashingiye yuko mu by'ukuri abamotari ari abaturage barabakeneye, ari nabo bakeneye kujya gukora. Ibi byose rero barabitekereza, bakabihuza, bakavuga ati twiteguye gukora twubahiriza amabwiriza yose y'ibisabwa, kuko ndagira ngo nura muti wica udukoko bari bawiteguye bose, bawuguze bawufite, bateguye uburyo baza gukangura abantu gushyira mu gitambaro, byose bari babyumvise, bavuga ati twe ntidushobora kumutwara atabyubahirije. Kandi icyo nagira ngo mbabwire abamotari ko bari mu minsi ya mbere, ubu byarahindutse, bafite intera bamaze kugeraho, bafite imyumvire bamaze kugeraho, baratekereza. Ngira ngo nanubu niyo mpamvu bababwira ngo ntimukore, bagahita babyumvira.
na mbere rero burya baranabyumvaga ariko bakabyica babyumva, ariko ubu ngubu bamaze kumva ko ari abanyarwanda kimwe n'abandi bagomba kumva kimwe n'abandi. wenda umuntu ibyo byose icyizere umukuru w'igihugu yatanze kirareba benshi, nubwo wenda turi bumenye neza ngo birareba abandi cyangwa se niba hari igikomorewe ni ikihe mu nama ya minisitiri mukuru w'igihugu avuze iri bube uyu munsi. Ariko se ubundi mufite icyizere kiko mu gihe abamotari bazaba basubiye mu muhanda ibisabwa, kubera ko muri iki gihe turasabwa kwigomwa ibintu byinshi, turasabwa amabwiriza, hari igihe uba wumva kubera kamere yawe n'imikorere yawe akuvunnye cyangwa se akugoye. Iyo mutera icyumvirizo mu bamotari mubona ari abantu biteguye kubahiriza amabwiriza, bari baciriwe amarenga yayo bazakurikiza, wenda hashobora kwiyongeraho n'andi cyangwa se ntitubizi. Rero yose hari amakuru mashya turi bumenye uyu munsi, ariko se amabwiriza bari bahaweho mwabonaga biteguye kubakurikiza? Mu by'ukuri uko imyiteguro ari imeze, akarere kari kasizemo imbaraga, uturere twose dutandukanye basizeho abadufasha kureba uburyo bahagarara, uburyo batwara abantu, uko amabwiriza yubahirizwa. RURA nayo yari yateguye, polisi, natwe Ferwakotamu, wabonaga ko ingamba zafashwe ziza kubahirizwa, kuko abo bose ijisho ryacu niho ryarebaga, niho ryari riri. Kandi muri uko kubabwira tugumya noneho tunabaganiriza ku buryo byagombaga gufata umurongo, nta kintu cyari kutunanira. Ubu rero byari byose abamotari badukurikiye bari kwibaza bati yego dutegereje iby'uyu munsi, ariko se hagatanga twakwiye kurikira umuntu wenda wewe icyo akora, uko yitwara, nk'amwe nk'impuzamakoperative murabutanga ubuhe butumwa wenda dusoza? Ubutumwa twatanga, buriya icya mbere kigize umuntu n'ubuzima. Iyo utarwaye ukundi wabaho uko ariko kose wabaho, ariko iyo wamaze kurwara mu cyorezo nk'iki kidafite urukingo, kitari cyabonerwa umuti, ni ukukirinda cyane. Ntushyire imbere amafaranga, ahubwo ugashyira imbere ubuzima. Uburyo twabaho n'uburyo twagenda dufashanya mu makoperative, nubwo butaba buri hejuru twabukora. Niyo mpamvu abantu baba bari mu makoperative, ariko ntibumve yuko icyo usize imbere ari amafaranga. Banadufungura ibisize imbere gutyo, ngira ngo ntago wamenye icyaba cyakujyanye, n'ubundi twakicaye amabwiriza. Twabasaba rero kugira ngo twihangane, dutegereze andi mabwiriza yandi tuzahabwa. Nta usize moto mu muhanda cyangwa yumve ko yihebye, yumve ko ubuzima buhagaze. Twumva yuko igihugu cyacu kirebera abaturage, kandi leta n'abaturage, ngira ngo rero natwe barimo baratureba, kandi bazi uko twari tubayeho, bazi ko akazi kahagaze. Tugomba kwihangana tugategereza, tuzi nuko ijisho ryabo niho riri, barimo batekereza ngo abantu babayeho ute. Ntabwo rero tugomba kugenda ngo twigunge tugire ngo batwibagiwe, bose baratureba kandi turizera yuko bazadufasha bikagenda neza, tugakora akazi kacu. Ngahe nguko, reka dushimire cyane Bwana Ngarambe Daniel, akaba ari umuyobozi w'impuzamashyirahamwe y'abamotari mu Rwanda. Wakoze kubana natwe. Murakoze cyane. Mu kanya gato turaza dukomeza n'ingingo yacu ya kabiri. Mumaze iminsi mubona hirya no hino mu mujyi wa Kigali abasore n'inkumi, urubyiruko rw'abakorerabushake bafasha abantu gukurikiza amabwiriza cyangwa se kuyumva. Mu kanya tugiye kuganira nabo, batubwire iki gihe cyose bamaze bahura namwe babafasha gukurikiza aya mabwiriza, icyo bakuyemo cyangwa se uko babona amabwiriza yubahirizwa.